igisobanuro cy'umugi kiwutandukanya n'icyaro. Ni ibikorwa remezo bituma abantu benshi bashobora kuba ahantu hamwe kandi bakakorera ibikorwa byinshi. Umugi ugirwa umugi no kuba ufite imihanda myinshi ituma abawutuye bajya ku mirimo buri munsi, kandi bakagira uburyo bwo kuva ahantu hamwe bajya ahandi byihuse kandi bitabagoye. Ngiyi ingingo igira ubwikorezi bwo gutwara abantu n'ibintu urutirigongo rw'ubuzima mu mugi. Tekereza umurimo wo gutwara abantu mu buryo bwa rusange uramutse uhagaze n'iyo byaba guhagarara umunsi umwe wonyine. Uwo mugi ntabwo wazakira icyo gihombo. Abatabashije kugera ku kazi n'amaguru, abatabashije kujya guhaha no gucuruza, abarwayi batageze kwa muganga n'ibindi bikorwa byakwangirika kandi bisanzwe bitubeshejeho. Ntabwo nzi niba mwebwe mubyibuka, ariko hari igihe mu Rwanda hose by'umwihariko mu mujyi wa Kigali gutwara abantu byakorwaga n'umuntu wese ubishatse kandi ufite imodoka uko yabimeze kose. Warabyukaga mu gitondo ugafata imodoka yawe ukajya kuyikoresha taxi. Iki gihe gutwara abantu benshi byakoreshwaga minibus ziganjemo izishaje cyane. Nyiri modoka yahitagamo gukorera aho ashaka bitewe naho yumva ari bubona amafaranga. Imodoka yategerezaga abagenzi igahaguruka ari uko bayuzuye nubwo byafata amasaha atatu. Yashoboraga gutwara abagenzi abajyanye Kanombe, ariko yagera mu nzira akabona abantu benshi bagiye Nyabugogo, ab'i Kanombe akabakuramo akitwarira abagiye Nyabugogo. Minibus yahagararaga ibonye hose hari umugenzi hatarebwe ngo hari icyapa. Minibus ijyamo abantu 18 yashoboraga gushyirwamo abantu barenga 25. Ba nyir'imodoka bashyiragaho ibiciro uko babyishakiye bitewe n'uko bifuza kunguka. Bitewe n'uko buri mushoferi yajyaga mu cyerekezo ashaka, bahoraga barwanira abagenzi biruka babatanguranwa. Abanyarwanda baguye mu mpanuka zavuye kuri iyi mikorere ni benshi cyane. Impanuka, ruswa, ubujura, kunyereza imisoro, ngibi ibyavaga muri ubu bwoko bw'ubwikorezi butwara abantu n'ibintu. Iyi ni inkuru y'uburyo ibintu byaje guhinduka. Inkuru y'ikigo kimwe cyasohotse muri aka kajagari kamaze igihe karabasa urwego rw'ubwikorezi mu Rwanda, bigateza igihombo binatwara ubuzima bw'abantu. Inkuru y'ikigo kitatunganije urwego rw'ubwikorezi gusa, ahubwo cyanubatse ibikorwa remezo bituma bworoha, kikanuba ku rwego rw'imari n'ishoramari ururimo gukura benshi mu bukene. Dore inkuru ya Jali Investment Ltd. Kuri iyi si ifite umuvuduko ungana utya mu iterambere, imihanda ndetse n'imodoka zigendamo zitwaye abantu n'ibintu wabigereranya n'imitsi mu mubiri w'umuntu ishinzwe kugeza ibiwutunga muri buri rugingo. Ikibazo ni uko mu Rwanda hari igihe hashize imyaka myinshi iyo mitsi ikora nabi cyane. Iki gihe urwego rw'ubwikorezi mu Rwanda rwari rutarazamo bamwe mu bafashe iya mbere mu kurushyira ku murongo. Umwe muri bo ni Colonel Twahirwa Louis Dodo. Rero ngiye maze kugeza muri transport wasangaga ko transport mu by'ukuri nta gahunda yari ifite. Nk'uko urabivugaga harimo abakarasi bakurura abantu, umwana akajya mu yindi modoka, umubyeyi akajya mu yindi modoka, igikapu kikajya mu yindi modoka. Ariko ubu ngubu usanga transport tumaze kuyijyamo, twakoze ibishoboka tufatanyije n'ubuyobozi bwacu bw'igihugu cyacu, twakoze ibishoboka tuca akajagari kabaga muri za gare, kabaga mu mamodoka, kabaga ahantu hose biba bagira iki. Usanga muri iyi minsi transport ubu ngubu abanyamahanga baza kutureberaho bareba transport iyo dukora mu Rwanda itandukanye n'ibihugu bidukikije hano. Gutwara abantu n'ibintu mu buryo rusange mu Rwanda byacungwaga n'ishyirahamwe ry'abafite za minibus ryitwaga ATRACO. Ryari ishyirahamwe ridaharanira inyungu. Uku kudaharanira inyungu kwaryo nibyo byatumaga nta mari ishorwa muri uru rwego rw'ubwikorezi, bigatuma nta mpinduka nziza zibamo. Abantu bagendaga muri minibus zijyamo abantu 18. Byasaga naho buri minibus ikorera mu cyerekezo ishatse, igahagurukira igihe ishakiye, igapakira abagenzi bashobora kuyijyamo bose. Abanyarwanda babaye muri ibyo bihe bazi neza uburyo gutega imodoka muri Kigali cyangwa se n'ahandi mu ntara bitari byoroshye. Uribuka abakomvuwayeri n'abakarasi? Wajyaga gutega imodoka wikoreye umuzigo, bakaza kugutanguranwa, umwe akakwambura umuzigo akawushyira mu modoka imwe, undi akagukurura akakujyana mu yindi modoka, abandi bagatwara umwana bakamujyana mu yindi modoka, maze bagaheraho banakwiba. Gare nke zari zihari zari zubatse nabi cyane, zihoramo umubyigano w'abantu n'imodoka, zirimo isuku nke. Mu gushakira igisubizo ibibazo nk'ibi byose, mu 2011 hashinzwe impuzamahuriro y'amakoperative y'abatwara abantu mu buryo bwa rusange RFTC, yarije gusimbura ATRACO
RFTC igitangira yarigizwe n'amakoperative 12 ahuriye mu mahuriro 4 arimo iryibumbiyemo amakoperative yo mu burasirazuba irihuriyemo ayo hagati irihuriyemo ayo mu majyepfo ndetse n'ihuriro ry'amakoperative yo mu majyaruguru buri huriro rigizwe n'amakoperative 4 gusa uko RFTC yagiye yiyubaka aya mahuriro yaje kuvaho hasigara amakoperative ariko nayo agengwa na RFTC mu 2011 RFTC yarigizwe n'abanyamuryango 900 ariko byageze mu 2019 bamaze kuba 1546 bose bibumbiye mu makoperative atandukanye mu mwaka wa 2016 RFTC ifatanije na leta y'u Rwanda batangije kompanyi y'ubwikorezi bise Rwanda Interlink Transport Company Limited RITCO ni mu rwego rwo kugeza serivisi zigezweho zo gutwara abantu mu buryo rusange mu bice bitageragamo imodoka zihagije RFTC yafashe 48% mu migabane ya RITCO Limited mu myaka 12 imaze RFTC ifite bus zibarirwa mu 100 zirimo izimyanya 70 ndetse n'izindi zimyanya 29 kandi nyinshi muri zo nishya buri wese arabibona mu mujyi wa Kigali niwo mujyi ufite isuku kurusha indi yose ku mugabane wa Afurika iyi suku igendana no kugira ubwikorezi buri ku murongo kandi buzira akajagari nguko uko imodoka zitwara abantu mu buryo rusange mu 2013 zahawe zone enye zo gukoreramo RFTC yatsindiye isoko ryo gukorera muri zone ebyiri muri izo ngizenye yahawe gukorera muri zone ya gatatu ndetse n'iya kane twese tuzi uburyo nyuma y'izi impinduka urwego rwo gutwara abantu mu buryo rusange rwahise rujya ku murongo RFTC yarakuze cyane igira ibikorwa byinshi kuva ku gutwara abantu mu buryo rusange gucunga za gare hirya no hino mu gihugu ukongeraho ibikorwa bigamije gufatanya na leta mu guteza imbere imibereho y'abanyarwanda ibi byatumye inteko rusange yayo yo mu 2017 ifata icyemezo cyo gutangiza ikigo cy'ishoramari maze bakita Jali Investment Ltd imigabane yose y'icyo kigo yayisigabanywa amakoperative agize RFTC bivuze ko aya makoperative ariyo nyiri Jali Investment Ltd umva uburyo gutera imbere byihuta mu gutangira buri munyamuryango yari yaratanze umugabane shingiro w'100,000 by'amafaranga y'u Rwanda aya mafaranga yarungutse cyane ku buryo amafaranga ya buri munyamuryango ubu ngubu arenga 2,000,000 avuye kuri ibi 100,000 batangiye no guhabwa ubwasisi ni ikigo cya RFTC kishoramari bashoboye iki kigo kubera ko twasanze tumaze kugera ku rwego rwo hejuru cyane birenze Cooperatives ariko nyirango kinababwira aho ngaho RFTC igizwe n'amakoperative 12 aribo bashyizeho ikigo gifite ibigo bitatu ikigo cya mbere ni transport yo gutwara abantu n'ibintu icya kabiri ni real estate kubakira abashoferi bacu kubaka za gari no gucunga za gari management yazo iyo yose icyo kigo nicyo gishinzwe kubaka inyubako zose kubakira abashoferi kubaka za gari n'ibindi bigo dufite n'uburenganzira kujya kubaka amamihanda n'ibindi no kutugana mu masoko kuko dufite ubushobozi burahari iki ni ikigo gikomeye nacyo ni icya microfinance twasanze abanyamuryango bacu benshi ari amakoperative bifite abanyamuryango benshi bakeneye inguzanyo iciriritse rero nyirango dufite icyo kigo cya microfinance ubu cyaratangiye si icyo kigo kizafasha abanyamuryango bacu kubitsa no kuguriza so kizabazabitsa kandi kibagurize ari abakozi bakora muri RFTC cyangwa muri Jali Transport barenga hafi 600 abo bashoferi bacu ubu nibahemera ku zindi banki tugiye duhahemera kuri banki yacu n'inguzanyo tubahe inguzanyo ku mushahara wabo ubafashe kubaka iwe cyangwa kureba ko yahinduye ubuzima bwe nyirango iyi banki niy'abanyarwanda bose muri rusange iki kigo cy'ishoramari cyashinzwe hagamijwe kurushaho gutunganya serivisi kandi zikongerwa nk'ubu sosiyete ya Jali Investment ishinzwe ubwubatsi ariyo Jali Real Estate imaze kubaka gare zigezweho hirya no hino mu gihugu ndetse icunga izindi nyinshi haba ku bufatanye n'uturere cyangwa se ikabikora yonyine ku giti cyayo gare zirimo iya Musanze iya Muhanga iya Gicumbi iya Nyagatare iya Rwamagana iya Kayonza iya Ngoma irimo kubakwa iya Rubavu nayo irimo kubakwa iya Karongi
ya Bugesera ya Kabuga ya Rusizi ya Kiramuruzi. Iyi sosiyete kandi ni nayo icunga gare ya Nyabugogo ya Remera ni ya Kimironko. Jali Real Estate ifite gahunda yo kutagarukira mu kubaka gare gusa, ahubwo ikagera no ku rwego rwo kubaka ibindi bikorwa remezo bifitiye benshi akamaro. Ntabwo urwego rw'ubwikorezi mu Rwanda rwigeze rutera imbere nk'uko rumeze uyu munsi. Nyuma yo kugira bisi nini nzima nziza kandi zifite isuku n'ikoranabuhanga zigera hose kandi ku gihe, ubu hari gahunda yo kubaka ikoranabuhanga rizajya rituma umuntu wese utega bisi zicungwa na Jali Transport adatinda ku muhanda. Bakoresha coaster z'imyanya 29 ndetse na bisi nini zifite imyanya 70, minibisi z'imyanya 18 zo zikorera mu bice by'icyaro. Buri wese ashobora kubibona. Izi bisi zifite imikorere igezweho cyane, internet y'ubuntu, nta mugenzi ukigenda n'amafaranga kuko buri wese abafite ikarita y'ikoranabuhanga ibitseho amafaranga koza ku cyuma kiri muri bisi hakavaho y'urwo rugendo. Isuku ihagije muri bisi, imyanya yagenewe abafite ubumuga, kamera z'umutekano imbere muri bisi, kudatinda mu nzira no muri gare n'ibindi byinshi byiza. Uyu munsi binyuze mu kigo cy'imari iciriritse Jali Savings and Credits PLC, abanyamuryango ba RFTC ndetse n'abandi bantu muri rusange bashobora kubitsa no kubona inguzanyo muri iki kigo cy'imari cya RFTC. Ikigo gikoresha ikoranabuhanga rigezweho ku buryo serivisi zose zirebana no kubikuza, gukurikirana inguzanyo, kohereza amafaranga n'izindi serivisi za banki uzibona ukoresheje telefoni yawe. Jali Investment Ltd ifite intego mbere na mbere yo guhindura imibereho y'abanyarwanda. Ibi kandi irimo kubigeraho. Nk'ubu buri mwaka Jali Investment Ltd ifasha uturere dutandukanye mu kwita ku batishoboye barokotse Jenoside yakorewe Abatutsi. Bubakirwa inzu, bagasanirwa izangiritse cyangwa se bakorozwa inka. Jali Investment Ltd ni ikigo gitekereza mbere na mbere ku mibereho y'abanyarwanda mbere yo gutekereza ku bindi. Nk'ubu ku itariki ya 21 y'ukwezi kwa kane mu mwaka w'2023, Jali Investment Ltd yasoje amarushanwa y'abakozi muri iki kigo. Yabaye hagamijwe kwizihiza umunsi mukuru wahariwe abakozi uba ku itariki ya mbere y'ukwezi kwa gatanu buri mwaka. Ni irushanwa ryabereye kuri stade ya Ruyenzi, ryari rigizwe no gusiganwa ku maguru ndetse no gukina umupira w'amaguru mu ma ekipe y'ibigo bito bishamikiye kuri Jali Investment Ltd. Nyuma y'iyi mikino, umuyobozi mukuru wa Jali Investment Ltd, Colonel Twahirwa Louis Dodo, yavuze ko ashobora no kuzashingwa ekipe y'umupira w'amaguru ya Jali Investment nk'uko hahozeho ATRACO FC yigeze no gutwara igikombe cya shampiyona. Bose hazaza nabonye ko tugomba gukora imyitozo cyane no gukora siporo. Abantu bacu urabona ko wenda baba mu kazi cyane, ntabwo babona umwanya wo gukora siporo. Yo gutegura umunsi wo gukora siporo muri gihe. Mu gikombe twari dufite ikipe ya ATRACO FC, ariko ubu yabaye Jali Investment. Nateganya ko ndi kumwe na chairman wa board bategura ko wenda twatangiza ikipe yacu ya Jali Investment ariko ikomeye. Umuntu uheruka mu Rwanda mu myaka 20 ishize ntabwo yahita yemera ko serivisi zo gutwara abantu mu buryo rusange zateye imbere ku rwego ziriho. Ahanini bigaragarira ku bwiza bw'imodoka zikoreshwa, isuku yazo, gahunda zikoreraho ndetse n'aho ziparika. Ibi byose ni umusaruro w'umusanzu w'abantu bemeye kwitangira urwego rw'ubwikorezi mu Rwanda ngo rujye ku murongo. Abantu nka Colonel Twahirwa Louis Dodo, nk'igihugu gitera imbere kandi gifite umuhigo wo gukomeza kubaka ubukungu, ibigo nka Jali Investment Ltd birimo biratanga umusanzu ukomeye mu kubaka imibereho myiza y'abanyarwanda ndetse no kubazamurira amikoro.